Africans bayiciye miliyoni y'amashiringi bitewe n'uko abafana bayo bajugunye amacupa mu kibuga ubwo ikipe yabo yakinaga na polisi ya Tanzania mu mukino wa shampiyona tuze kwigaba muri guine konakry witwa mamadu dumbuya murabizi ko ari we uyobora e, iki gihugu Colonel mamadu dumbuya bahiritsa ubutegetsi bwa rufa Konde yavuze ati natwe turanagamo ibishoboka byose dushake ibishoboka byose natwe dukore ibishoboka byose dore ko twazakira igikombe cya afurika cya bibiri na makumyabiri na gatanu turaza rero kubigarukaho hanyuma turaza no kugera ku mbuga nkoranyambaga mu bwongereza shampiyona yakomeje tomasi ati rwose mbabwije ukuri iyi niyo ceresi yoroshye gutsinda ndavuga gutsinda ariko byo kuyitsinda uri adiveriseri ubwo ni ukuvuga ngo niyo ceresi yoroshye gutsindwa nicyo bivuze n'ubwo ni saudamu yari yayikabukiye ibitego bibiri kuri kimwe turaza kureba n'indi mikino uko yagenze ndetse n'indi itegerejwe kuri uyu munsi arisenari abakunzi bayo bayitegeranyije amatsiko menshi bavuga bati se uyu munsi nabwo irikoze yibicu ibicu itekura asitoni vila turaza kubireba n'indi mikino itegerejwe hanyuma mu butariyani jose muri nyyo nawe ari mu bicu ku munsi wejo yigabye kuri stade yabo atsinda ikipeya muzi ibitego bitatu ku busa dibara

serivisi witwa serige muri ava muri bariseri ajya muri manchester united dore ko bavuga ko bamushaka dutegereje diri nyinshi cyane zitandukanye z'abakinnyi bava mu makipe bajya mu yandi ibi ni byo tuza kugarukaho hanyuma tuza no kugera muri tennis us open irakomeje rafa inadar ari gukina ariko kandi ashinyiriza kuko umugore we n'umwana bari mu bitaro ibi byose turaza kubireba ubwo namwe muraza kutunagamo ibitekerezo mpunyuze kuri YouTube cyangwa yacu furashe tv rwanda muratubona rwose munageho ibitekerezo byanyu ariko kandi munabishyize mu zindi nzira zitandukanye mutuziho cyangwa mushobora kutubonaho nabyo turabisoma

Ni nuko nguko bimera zaba izikozwe mu nyanya n'agasenda gake zaba izikozwe mu nyama z'inka zaba izikozwe mu nyama z'inkoko zose ziraboneka ku isoko ni muzigurire rero ku bwinshi reka dutumikira badutumye tuze tugororoke mu kanya twizera ko mu bamuhari rwose muri benshi kugira ngo tuyisangire cyangwa se tuganire mu amakuru natwe tuba ahandi mu ibitekerezo tubahe ibindi hanyuma rwose ibintu bimere neza peter waramutse neza waramutse neza muze amakuru amakuru ndashima imana ntagire imana e dorari jean nawe kandi rwose ibyo unyifurije imana igukubire karindwi umeze gute nawe umeze neza rwose ni amahoro ni amahoro reba n'abakunzi bacu twizera ko baba bameze neza mu birango haramutse gutera nyamirambo haramutse mu nshe ziwane haramutse hari hakeye neza rwose yari sawa mwabonaga hakeye neza pe hanyuma se wowe mugatenga gatenga mu ni amahoro muratenga amaye mu rwose ngo ni amahoro ubwo abahatuye bose twizera ko bameze neza ariko icyo kintu gihindagatana n'igikibahu eee kiragiye ariko ibintu bya famiga ukuntu byagenza uyu munsi ukuntu ibikoresho by'uyu munsi byaramutse bimeze ariko mu gatenge twaramutse neza nabonye ari akazuba ij' imvura yiriwe ibeshya abantu biragwa warayishakaga iyo yiriwe ibeshya abantu biragwa yari imbangamiye rwa yari kubimpemukiye rwose ariko kumereranabi ariko ubwo rero abantu bari mu bice bitandukanye by'igihugu n'amwe turizira ko mwaramutse neza kandi mukaramukana amahoro y'imana agakaritsiye agakaritsiye rwose reka ndamutse abantu batuye ahantu hitwa mu kigabiro cy'i rwamagana ubwo turizera ko mumeze neza ariko kandi nta n'uwakwirengagiza ahantu hitwa ahantu hitwa i karubamba mu karere ka kayonza karubamba shawuri namwe mukomere mu nizere ko ibintu bya magwingi byacitse magwingi eee bano baragwingiraga hariya cyane reka da niba ibyagwa bya magwingi banywaga niba babaga barapfuritsemo ibiki ngo twiga igahini tukajya kubona ukabona umuntu afite imyaka mirongo itatu ariko yarahetamye kubera bya magwingi yirirwa yihereza yirirwa shawuri rwose byihata ubwo reka tubasuhuze hanyuma barimo kutwumva mwese aba bari kutwumvira kuri fm mirongo inani n'icyenda n'ibice bibiri mirongo cyenda n'ibice ndetse na mirongo cyenda na gatanu ibice birindwi tubahe ikaze twizere ko mwaramutse neza abari kuri tune ni namwe ni karibu cyane mu gihe namwe murimo kudukurikirana mwifashishije yutubu icana yacu flash tv rwanda namwe tubasuhuza ubwo ariko abadukurikirana kuri yutubu icana umunsi ku munsi tunabashimira kuko ejo bundi rwose youtube channel ya flash yagize gutya y'abantu bayi mganaabiri by'abantu bayisubscribinzeho cyangwa basabye kuzajya babona amakuru ishyiraho umunsi ku yukoze subscription sbscription ubusabye amakuru igihe ngubyo tugiye kuvuga ubu uhita ubibona rwose cyane rwose ahita abona notifikasheni muri telefone ye cyangwa kuri kompiyuta ye ko twamaze kujya live hanyuma ubwo Emmanuel ndayisaba ati igitondo cyiza bavandimwe irusaka zambiyena gatoki ndabakurikiye neza cyane munsi hurize n'abandi bose bakurikiye radiyo furashe fayema hanyuma yitwa nkundanyirazo veniusita ati welikamu basaza turabakurikiye murakoze tubakurikiye twese aandi gacuriro muyaduhe hanyuma ati yitwa lazaro ati turabakurikiye hano i masaka rusheshe agakaritiye muzehe arakazi hanyuma alegisi ati nabahaye ikaze furashe fm mususengure muri reyonsiporo musuhurize n'abantu bose bari nyamasheke ahitwi karambiye aharimo nshimiyimana Imana, numusaza witwa rugaya abahunga hanyuma ubwo yitwa adolf ati moningi efore muri oni dasi na pitanitwa hagenimana dorofendi rusaka muri zambia ndabakurikiye amavubi turayifuriza insinzi ntabwo wataha sitade yahuye utsindwa byazarangira nabi murakoze hanyuma mara atatiti moningi mariteri ubavumuye aduhe hanyuma yitwa jean dedeti mouniningi leone das ni rusumba irusaka zambia turi kumwe gatanu kuri gatanu niyo nkuru nawe twakubonye twikirije cyane mu kadene esi ati ni kadene mu gasura siporo ni urukundo birajyana abareyo twitabire tugoboke mukura akamara yatangiye imyitozo hanyuma yitwa elias mwaramutse neza bavandimwe turabakurikira hano i Rwamagana mu irwamagana mu ayo makuru neza mwaduteguriye muzehere wunidasi twakwikirije hanyuma jean claude flash mu yatugezeho yose akadenesi ati ntiwibagirwe karitsiye yo mu gasura musaza ats ni kadenesi nabo twabasuhuje abaho genda kuriya ti moningi furashe tubahaye ikaze hano kakira umuyodo havugwa muri murera naho amavubi yo azabikora i Burayi umuyodo uhavugwa muri rivapuru mu gihe yitwa amayobera ariho ati igitondo cyize furemu na bagenzi bawe mukora na pita komera ariko ujye dusomera ubutumwa nkunda umugabo njya numva ngo witwa sikofu de harandi muzamuze nawe ubundi ibitekerezo bye ubwo nawe naza kuza muraganira kabisa muri komenti mugende muganira muzanahure mu bipange hanyuma nk'ibyo ubwo mwese abatwandikiye uyu munsi cyangwa se twereka ko tuzindukanya uyu munsi reka mwese tubaye ikaze twizere ko mumeze neza yesi ubwo turizira ko mumeze neza ubwo rero gira n'icyo ntubabwira kijyanye n'ubutumwa buba bugomba gutambuka ariko burya ibintu byitwa imisoro bantu kubera ko yubaka igihugu ibigomba kuba nyamugenda mo imbere umuntu akabimenyesha abantu ko bagomba kwitanga cyangwa se kubahiriza amategeko ajyanye nayo y'uburyo ubwo bwo bwose nko gutanga fagitire ya ibiyemu abantu baba bagomba kubyitondera cyane ubu ni amakuru azwi cyangwa se birakureba wowe munyarwanda munyarwanda akazi ko niba ugiye ku iduka ukagura ikintu usaba fagitire ya ibiyemu kuko ahangaha niho hazerekana ko umusanzu wawe wagize mu isanduku ya leta kandi cyangwa se uwo mucuruzi atabayirusaburira mu nduru hanyuma ariko ara cyangwa se rwanda reveni otoriti irakangurira abasora gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyura imisoro hanyuma abarebwa n'imisoro y'imbere mu gihugu gasutamo ndetse n'iy'inzego z'ibanze nabo baributsa kubukwishyura iyo misoro n'andi mafaranga atari imisoro bikorwa hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga cashless cyangwa digito peyimenti yo mu rwego rwo gufasha abasora kubona serivisi zihuse zihendutse kandi bidatakaje umwanya wabo uburyo bw'ikoranabuhanga rero bwifashishwa ni mobayiro mani mobayiro bankingi na interineti bankingi ndetse na mobikashe ubu sisiteme za ara eyi zahuje n'iz'amabanki n'ibigo by'itumanaho ku buryo kwishyura ukoresheje ikoranabuhanga byorohera buri wese kitonderwa kuva itariki ya mbere nzeri bibiri na kabiri buri wese agomba kuba yifashisha iri koranabuhanga kuko abatazabyubahiriza ntibazashobora uh, ntibizaborohera mu kubona serivise zirimo mitatiyo mm, guhinduranya ibinyabiziga icyemezo cyo kutabamo umwenda atesation de non creance ndetse n'ibyitwa kiti fiscale hari authorize economic operaties ndetse na blue channel n'ubundi bworoherezwe muri gasutamo ku bindi bisobanuro mwahamagara rwanda revenue authority kuri mirongo itatu zeru kane cyangwa mukabasanga ku mbuga nkoranyambaga zabo ngiyubwo ubutumwa babahereza barabibutsa ko mugomba gukoresha uburyo nyine butagendana amafaranga mu ntoki yesi ubwo nibyo n'abandi bafatanyabikorwa rero turagenda tubagarukaho ko iminota igenda yicuma bita ko duhere duhere muri sevumukura cyangwa tujye muri tuherere ku mavubi amavubi ntabwo tuzabura kuyaba ariye hanze tugatabariza wa muntu abantu bakabimenya hakiri kare dutabaze ibyo bintu byihoreze hanze turebe ko mukura yarokoka ibintu irimo n'ubwo ifite isoni idashaka kugira icyo ibivugaho ngo isobanure neza itomore ukuntu abantu bari buyitabare uburyo bari bubinyuzemo cyangwa se ngo itakambi gusa twebwe ntituzategereza ko umuntu adutakambira ngo tumutabarize cyangwa se ngo tumutabare ahubwo tuzareba turebe kuko niba afite ibibazo nubwo yagize isoni zo kubivuga kuko burya bibaho umuntu ashobora kuba afite ashaka kugusaba ariko rwose afite afite isoni zo kubivuga afite n'ikiniga cyo kuba yatambutse ukabona afite akantu k'inzara ariko ukabona ntashaka kwerekana ko iyo nzara yifite wowe icyo ukora rero nk'umuntu ushishoza uravuga uti nabibonye nubwo utambwiye ariko ibimenyetso birangirika ko ufite ikibazo reka nkuyambi niba umuntu ari kwayura uba ashobora kwayura ngo ananiwe da nabyo bibaho ariko burya umuntu ufite inzara uramureba ukamubona n'umuntu ufite inyota ye uramureba ukamubona n'umuntu yewe ukeneye umwenda reka n'ibyo ni ibintu bikenerwa ni byinshi nawe uramureba ukamubona niyo mpamvu rero mukuru wifitiye siporo nenga cyane binyuze mu buyobozi bwayo ndayinenga kuko ugenda ukituriza gerage icyambere ntihumurize abafana bayo ngo ubabwire iti ibyo abanyamakuru wenda bari kuvuga ni ibintu bye bikabyo

nk'uko twavugaga tuti wenda hari amakuru yari ariho ko abantu bo muri bodi yayo bari guterateranya ngo barebe ko yagwira hanyuma iki kibazo bagikemure bakaba baravuze bati tugiye gufashwa na leo sport twaba dusebye bigiye kwitwa ko leo sport idufashije ntawazakira inyuro zayo nk'uko bamwe bari kubivuga reka twerwe twishakemo imbaraga twice iby'uwo mukino wenda bazabe miliyoni imwe habonekamo ibihumbi magana atanu n'ubundi leo sport abafana bayo bamwe na bamwe nyine burya abantu baratandukanye hari umuntu ushobora kugutiza ikote ngo ujyane mu bukwe akanabikurikirana bajya bavuga ngo warimbye mu bukwe akavuga ati ya rega ririya kote se kugira ngo muri n'irye nta rikote n'iryange ahubwo aramenye ntageni cyangwa se ngo yicare aho abonye eee nta rikire ku zuba ritaza gucuba kandi isa kuma aba yaringaruriye kuko n'iryange ataza kuritindana ejo nzarekoresha wenda mukaba muvuga muti abafana ba muri siporo nibaramuka badufashije mu n'ibihumbi magana atanu inyuro zabo ntawe uzazikira mukagira isoni niba munda zifite re ni mwikusanyi uyu mukino muwukureho none se si byo byose birashoboka twabonye n'uwa polisi uvaho saa sita ni mu bitubwire niba mwayabonye muwukureho kuko ku munsi w'ejo nkuko amakuru yari ahari twayakumuzagaho ni uko federasiyo yabemereye kimwe cya kabiri reka mvu nacyo ntacyo mwumva amakoko mvuyeyo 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 ngo ibyo bintu ntabihari ngaho ibyo deni bakaba ari burive mo batitabizi se keretse niba ari olivier wenda uri bu binyuze mu mbaraga ze wenda agakora mu mufuka we akaba yamba bikitwa ko ari perezida wa federasiyo yambye cyangwa bikitwa ibya ferwafa ariko mu buryo bwa deminisitirasiyo nka ferwafa ngo ntayavayo rwose ngo ajye muri mukura mu buryo bumvikanyeho bufiteye n'ikindi kideni kiryamyeyo muri ferwafu hari umuntu uza upfa kongera ideni kurinde biragoye ibyo biba bigoye none victoire siporo mukura victoire siporo yari wazira ku ufite isoni zo gutabaza kandi ufite ikibazo cye na ba nyamuryango bo muri bodi batubwiraga ngeyo nshaka niba bayabonye ntibawukureho bere kuturuhiriza ubusa cyangwa ngo hagire umuntu uza kuturira amafaranga kandi twebwe twibwiraga ko turi kuruhira mukura aza kugira umuntu utuye byambukira ngenagize n'izindi mpungenge ubundi twakabaye tuyitabariza dushingiye kuri kode yayo yihariye none iri gukoresha kode isanzwe yo muri shampiyona ubwo bivuze ko wenda na za porusantaje n'ibiki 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 nabyo biri buze kujya hehe ayo mafaranga ari buze guterwa imirwa izo nazo ni imbogamizi mfite mukuru ya victoire siporo rero nicaye ngaha maze igihe yitabariza na n'ubu ndacyayitabariza byageze aho nanjye mvuga nti ndigomwa ye eee hereba wigomarevuremo n'ubwo watesha agaciro ariya mafaranga twatambi ibihumbi bitanu sosiyete igihe cy'umweru cyose kuza ntanumwe ibihumbi bitanu ni mwitamira mu macupa yee ikiyitike yo narayigenye ariko ibihumbi bitanu ni amacupa atatu ntasengeramo filipo akazajya asingiza eeee hahahaha akazajya nsingiza rwose amaze kuyakekagura mvuga imyaka kandi irimba urumva none rero niba mubona mwayabonye aya mafaranga mwereke uturuhinzi ubusa hari n'abakunzi ba siporo bamwe na bamwe bambwira ngo batari iyo mukuru ubundi murayitabariza yigeze ibasaba ngo muyitabarize ubwo rero nabo niba bayabonye mwereke uturuhinzi ubusa igihe umukino wa gicuti abantu tujya kuwureba nk'umukino wa gicuti tutajya kuwureba nk'umukino w'ubutabazi kuko abaye bayari umukino w'ubutabazi nayo nabivuze ni abasifuzi bakwiriye ku ubusa ntibabaze amafaranga abakunzi ba siporo bakunda amakipe menshi atandukanye yose bakajya gutabara mu kubura kuri siporo bagatanga ubufasha abanyamakuru natwe tukikora ku mufuka tukishyura ntitwitwaze ngo tugiye gutara amakuru abatoza mukishyura mbese ibyiciro byose byagiye kuri iriya sitade bakishyura hagamijwe gutabara iki mukura victoire siporo y'irubazire ariko niba mwayabonye mutubwire tujye kuwureba tuze kuwureba nkuko dusanzwe tureba imikino ya gicuti

yose bifashe imashini yabo ugenewe muri es phone niho wonyine hari special promotion hano ushobora kugura telefone umwe guhabwa iya kabiri basanga rero mu mujyi a finacity plaza harangwa n'igipfone kinini kimanitse ku iduka hejuru ku muryango cyanditseho yesi fone ariko nyabugogo niho mu mashyirahamwe iruhande rwa adi asanta ndetse na ayendemu banke mbere neza feroge za nyabugogo niho urahabasanga baguha garanti y'amezi cumi n'atatu bahamagara kuri zeru karindwi umunani umunani makumyabiri na rimwe cumi na gatatu makumyabiri na gatanu kugira ngo babashe kuguhereza ibindi bisobanuro bijyana n'ibyo wifuza hanyuma reka nkubwire yuko kandi sa tayimizi na turi kumwe barakubwira ko ku bakunzi b'imikino abakunzi ba basket kuhera tariki ya mbere nzer bibir na makumyabi na kabiri irushanwa rya fiba yuro basket uh, 2022

abonema ya classic buke igihe kingana kwezi na amafaranga hubmnni cyangwa sat bkeukwezi uyirebera championa yo mu rwanda ndetse n'izindi zo hanze zirimo nka seri ya Brazil ndetse na bndesiliga kumahne nka st wld fotbal uh, sports premium ndetse na spot iaiwe spnime ndetse na kabiri hamwe n'izindi nyinshi cyane hanyuma novella e plas hanyura uduseri twiza turi mu cyongereza nka sky castle icaho k isah isaa mue na

yes ubwo rero twari tuvuye muri mukura victoire sport ero wasile niyo twarimo tuvuga tuti ifite isoni nyinshi zo gutabaza ese wowe ukunda kureba ku mbuga nkoranyambaga zayo hari ikintu higeze inagaho hari ikintu higeze inagaho wenda ngo abe ari tugenderaho tuvuga tuti mukura victoire sport iri gukangurira abantu kuza kuyishyigikira cyangwa se kuyi fasha kugira ngo urebe ko yakwigobo kiriya kibazo cyuriya mutoze wohereze banditseho mu masaha y'icumi ashize bati duhureye kuri stade ya kigali kare twitwaje ibara ry'umukara n'umuhondo bati mukuru atwaje amajyaho efe hanyuma amasaha cumi n'imwe ashize abakunzi umupira w'amaguru twese cyane cyane abamukura bitore siporo na leon siporo twese duhureye kuri stade ya kigali nyamirambo kuri uyu wa gatatu isa kumi n'ebyiri twiteguye kubashimisha numva ese mwatomoye iri ubwo na nubu nta jambo muri ibyo byose nta jambo ririmo nyakuri niyo mpamvu ubwira nti ibintu bya mukura nabyo ntibisobanutse tujyeyo tujyanye ubutabazi cyangwa tujyeyo tugiye kwirebera bisanzwe urabona barimo gusoza bava ngo turatwiteguye kubashimisha aha rero niho ntivugane ushimisha abakunzi b'umupira w'amaguru gusa nta nta amafaranga twayajyana ntaze kuba aratabara mukura kandi aricyo umuntu yaba yaje kuri stade ari gutekereza hanyuma se ikaba yabiteguye ishaka iki kuko ngewe ubwo hari abantu bampamagara bavuga bati biriya bintu biri gute nkabivuga ndabiginze rwose kuko urukundo rumufitiye umupira w'amaguru mu rwanda mwigabye kuri stade do kigali mufashe gukora victoire sport iyi ikaba yabiteguye ishaka iki n'ibidakeneye ubufasha neza ngo muhenda umukino wa gicuti mwese kwita bitomora neza ariko ndakubaza wajya gusaba imfashanyo ukagenda ntutomore ngo wabwire icyo wifuza koko ntibwo n'imfashanyo ariko kuki abantu badashaka kubyemera aha ngaha no gusaba ubufasha bye ntibonetse kuki abantu badashaka kubyemera ntibyo kudufatira umwanya wacu ntibyo kuturira wacu ariko ngenda ajyayo nigiye kwirebera iby'imikino ya gicuti amafaranga umenya abaye abonye abaye abonye rwose byaba ari amahir kuko ahantu hari n'ikibazo n'abantu dukwiye kubabona mu myenda niyo mpamvu ubwa n'abantu baba bakwiriye no gukorera mu mucyo bakabaye bavuga bati tumaze kubona haraburaye ariko se hari buve kuri stade do kigali niyo ari buhererweho yishyurwa uriya mutoza cyangwa hari andi bafite ese ayo bafite ni angahe kugira ngo abantu bavuge bati bashyiremo imbaraga zingana n'ikibafasha mukura bashyiremo imbaraga zingana n'ikibafasha mukura inkongi ya nka shimangira niba mvuga ngo tini gufasha mukura tukaba tubona kode yifashishijwe ariya shampiyona ayo mafaranga koko arajya muri mukura gusa cyangwa hari n'abandi bantu navugaga ni iki gikorwa nticyakawe kijya muri kade ya bizinesi kuko iyi kode ya maganacyenda mirongo itatu n'icyenda ikoreshwa muri kade ya bizinesi n'imisoro irahatangirwa urumva bitewe n'amafaranga aba yabonetse ariko ubintu tekereza ko byaje muri kandi ya mukura y'ubutabazi bagatanga kode ya mukura nt'imisoro ntiyabaho n'iyo porosantaje iyo kampani n'ibyapa kubaho haribwo aba ngaba iyi kampani nayo ifite kwigabana na federasiyo iyo hari akazi kakozwe ni porosidire nyinshi ifite uku na federasiyo gusa makuru hari ari uko ngo mu byo yari yapanze cyangwa se yari yaganiriye na federasiyo hari banaganiye n'umujyi wa kigali hari uko bahabwa stade ya kigali ku buntu ubufasha hanyuma muri ibyo bijyanye no kwinjira n'ibiki nabyo federasiyo ikabibafashamo kugira ngo amafaranga avuyemo afashe ikipe afashe ikipe ariko urumva n'ibyo nkikubwira itangazamo nicyo ribereyeho kandi ntawabimye sipesi duhora tuyitanga kuri za leon sport iyo mu mikino yabaye leon sport dayi murabyibuka twarabivuze turi vuga cyane iyo champion yabaye murabizi ukuntu bahe made birirwa ahangaha bavandame mbese mbese uko amakipe agiye guhura bakangurira abafana babo kujya kubibuga turayitanga sipesi nta kandi bagiye no gucuruza abihuye burabahamagara ntanswaba turi kutabariza bafite ibibazo buri wese abona ariko bakaba badashaka kubivuga ngo babitomore ni akazi kabo rero turaba ubwo reka dufatire kuri icyo cy'uko mu cyo wabo urabakwa ku isaha iyi saa kumi n'ebyiri abafite umutima utabara mugende mutitaye ku isi zo kuvuga ikibazo ufite zo kuvuga ubutabazi ukeneye ariko burya ngo tuhereho tuyiyamba burya ubundi umuntu ufite uburwayi ashaka kubukeraraburata arabuganira arabuganira ni ishaka muganga iyo udashaka kuvuga ko hari umuntu wari ufite ikibyimba ku kibuno cyane cyane abakobwa nibo bakunda kugera ku ngo muganga atese ikibyimba kiri hehe ngo yewe ngo ndebega ngo ni iyo nicaye iyo nicaye wavuze ko ugifite ku kibuno wavuze ko ufite ikibyimba kwita ko n'uwundi ariho bajya kugikanda uravuga ko unanirwa gusobanura aho ufite ikibyimba ibyimba kandi ubundi abari bujye ku gikanda ariho bari bujye gukanda uranga kubivugira iki ibyo rero ibihumbi bibiri nibyo bishyuje ahasanzwe bishyuje na bitanu ndetse n'icumi ariko ubu nizangaruka za deminisitirasi yafureme yavugaga mbi akanyenyeri icyenda gatatu icyenda urwego ufite ubuyobozi butari kwidantifuye ikibazo bufite ngo abaturage cyangwa se ngo n'abafana babo bagikemure kandi bwo bwagiteje nabyo tubigarukeho ubwo twabwizera gute ko n'ibyo turi butange nabyo biri bukoreshwe mu murongo kandi nta buryo bwo kubitanga bari gushaka kuvuga ngo babutomore babuvuge neza ufite amatwi ntiyumve ibyo nkuko abwira amatorero twegere mu mavubi twegere mu mavubi

ikipe y'igihugu amavubi rero ikomeje imyiteguro yitegura ikipe y'igihugu ya ethiyopiya umukino wo kwishyura mugoteniti yo kwerekeza muri can imikino izabira mu gihugu cya lijeriya ni imikino ihuza ama kipe y'ibihugu ariko ku bakini bakina imbere muri za shampiyoni umukini ubanza twabigarutseho cyane kubanganyije ubusa ku busa wo kwishyura urasabwa ko urwanda rutsinda byanze bikunze cyangwa se bakanganya ubusa kubusa byajya mu mapenaliti tugasigara tubaranga amahirwe naya buri wese nimirongo ianu kuri mirongo mirongianu tugategereza ko barangiza kuzitera ariko kandi cifuzwa ni ugutsinda muri uko kwifuza gutsinda rero insinzi igira ibiyisigasira Nibi yibanziriza n'ibiyitegura ni muri urwo rwego minisitiri wa siporo ndetse n'umuyobozi wa federasiyo barayibegeranyije abakinnyi barabegera n'abatoza babo n'abaganga mbese muri rusange sitafu barabaganiriza babasaba gutsinda nyine uyu mukino yabwo ni abayobozi bayobowe na minisitiri wa siporo madame aurora imibaza munyangajwi ari kumwe na piyesi bwana shema maboko didiye ndetse n'abandi bakorana muri minisiteri Berekeje uhuye bari kumwe na perezida wa federasiyo y'umupira w'amaguru mu rwanda gana nizimana olivier kuganiriza aba bakinnyi b'ikipe y'igihugu y'u rwanda amavubi iki gikorwa ntibona nko kubereka ko buri wese cyangwa se uhereye ku bayobozi bafite ijambo rikomeye mu umupira w'amaguru w'u rwanda yifuza ko karifikasiyo iboneka kuri iyi nshuro yifuza ko uyu mukino. u rwanda rufitanye n'ikipe ya etiyopi ku munsi ku gatandatu uza kuba utandukanye n'uwo twabonye wo muri tanzania bisa nk'aho ari ibintu bivuze kuri aba bakinnyi kuko muri gahunda abayobozi baba bafite banabanje gusangira n'aba bakinnyi hanyuma baza kubaganiriza uhereye kuri minisita ndetse na perezida wa federasiyo bose icyo bakomozaga ni uko igikenewe ku mavubi ari insinza abanyarwanda bifuza noneho

ariko buryo icyo abakinnyi baba bategereje cyane cyane kumva wavuga ukavuga ukavuga iminota makumyabiri ariko muri iyo minota makumyabiri umunota umwe uvuga amafaranga buryo abakinnyi nibo baba bategereje cyane bavuga batese purime iranganite icyo nicyo abakinnyi baba bategereje umuntu akavuga ko abakinnyi bamenyereye urugo urwunyunyu rwa purime muri iyi sikwadi y'amavubi ni na n'abakinnyi n'aho bikomereye cyangwa se aba bagakwiriye kugira ishyaka kuko guhera mu izamu abari bari muri cane mu banyezamu haru wari uriyora kuko mu izamu cyane iyo ubushize mu izamu bari bajyanye kwizera olivier bajyana kimenyi kimenyihive n'abakame ubwo urumva abo banyezamu bose bakeneye gusogongera gusogongera kuri prime iri hejuru bitewe n'uko u rwanda rwaba rwabonye karifikasiyo icyo si icya kabiri aha twegaberere muri defanse nta muntu uzurwa unyunyu n'umwe defanse uri muri iyi muri uku gushaka iyi karifikasiyo claude ntiyari ahari nk'amahitamo ya kabiri se ahangiye yari ahari claude yari ahari nk'amahitamo ya kabiri hariyo uwitwa emmanuel manguende rutanga hariya ntiyari ariyo

ko sefu niwe uzi urwunyunyu rwayo niwe uzi ko hari amafaranga yaryoha ariko ntabwo twamubonye muri marce banke ariko ntacyo yayaniyeho mu b'imbere rero ni tuwisenge jacques iradukunda betra ndetse na na saviye muri rusange abakinnyi tuwisenge jacques iradukunda betra na saviye batatu sefu bane ngo abakinnyi bane kuko na haruna ntago haruna ntago yarahari yari nyanza ahantu yari yarasubiye muri Tanzania abantu bazi urwunyunyu rw'ibintu bya byacanye rw'amafaranga abamo ni bane niba kipe yahindutse kweri none irahindutse pe nibo bazi urwo rwunyunyu nibazo kuko ayo mafaranga aryoheho nibo bayakekaguyeho nibo bakiriwe n'umukuru w'igihugu arabaganiriza impanura bibutsa ibyo bagomba gukora urumva iyo nayo ni indi caleje aba bandi bakinnyi bashya rero nabo bakeneye kumva batese harigihe umuntu abonye karifikasiyo umuntu aseze bigenda bigenda bihaye hirya gusa mpayimana we ntiyariyo haryo zidani nawe ari muri mu gitonde nawe yarariyeho ubwo ni batanu abakinnyi batanu muri makumyabiri na batanu gusa ubwo ni batari benshi

si yari ndayishimiye akarya aho ngo ndikubere nk'aho mubabanjemo abo bose ni bashya ndikubuga bishira aratifu akahekenyaho eee na kerema agace kaguraho eee wakwigabi hagati mu kibuga mugisha boneri kazimiro akahekenyaho ku mvugo rwunyunyu rwa purime yacane ya karifikasiyo ariko ruboneka we ntiyari muyanyiyero

y'amavubi kuko amavubi yarahindaguritse cyane nabo bo ukabona ko n'ubundi ni baraba benshi aya mavubi icyo barimo gukora umunsi ku wundi ni uko bari gukorana imyitozo n'umutoza wabo ndetse na safu tekinike bari kumwe ikigamijwe icyo buri munyarwanda wese abashakaho ni insinzi ni insinzi kuko u rwanda ngira ngo twabikomeje mu minsi ishize tuvuga tutiye uyu mutoza ni hurizo ahise akubitana naryo niba ikipe y'igihugu mu mikino iheruka mu myaka ine iheruka yishaka muri edisiyo enye ziheruka ziheruka u rwanda rutari rigeze rubura karifikasiyo uyu mwaka ari kumwe n'umutoza mushya mutoza abanyarwanda bagifitiye icyizere bakivuga batese ko tubona hari ibyo yari yahinduye binajyanye namac irayikinnye muri equipe senior ese nibwo qualification ribuze kubura ikindi kintu kinateye noneho impungenge kikaba ariuko etiopiya urwanda gukuraho iyo qualification rujya muri cameron ariyo bongeye gukubitana ariko ethiopia yaje mu yindi suri isa ethiopia itandukanye itandukanye kuko

muruko gukina umukino wo kwataka rero ushobora kwisanga noneho imbaraga za adiveriseri ziyongereye kurushaho akaba aribwo yakuboneramo ukamuha amayisipase urumva icyo gihe iyo uba udefanda wimana amayisipase kuri adiveriseri noneho uyu munsi uzishobora kuvuga ngo uba utanga nyine amayisipase kuri adiveriseri ku buryo nawe abona uburyo bwo kukwataka mu gihe akina umukino wo kwataka uyu munsi abanyarwanda bashobora kuvuga ngo ngo tuyepere tugiye gukina nayo turayizi ngo twahuye nayo kenshi hari koko mubyizi ni ko nayibazi tuyizi mu buryo tuyizi tuyidefanda tuyizi tuyidefanda ntabwo tuyizi tuyataka cyane ubu kandi turashaka kugira ngo ute kuyataka cyane nituyataka cyane nayo izaba itandukanye niyo twari tuzi hari umuntu waduteye urwenya kuri senegare avuga ngo ngo abakinnyi b'u rwanda kubera ko bakiniraga inyuma ngo eduwari mendi umunyesi w'amuha senegare ngwara abahamagara atari kose waba uwawe nawe twarese ko twiyenza twebwe niba twari twagiye gukina na etiyopiya tugakina tumeze nk'udashaka nka tutari agresivu niyo mpamvu narakubwiraga ntese kari rosa zakina agresivu futubo cyangwa zakina n'ubundi umukino wo kuguma inyuma udashotora mu gihe cyose tuzaba dushotoye etiyopiya twabonye ikina nayo ishotora niba idashaka kuguma mu izamu ifite posesiyo nyinshi y'umukino y'umupira iri hejuru dushobora kuzisanga dukina na etiyopiya itandukanye niyo twakinye nayo serumu ngo yashaka kwataka agahura numunya n'umunyayetiyopiya nawe wihuta nk'uko yihutaga cyangwa se bahererekanya n'umupira bikarangira bashoboranye nuko uducinda igitego ibyo byose ni porobabiriti zihari nubwo tuvuga ngo turashaka kwataka ariko nubundi harimo akantu ko gusabwa kwitonda ahangaha kwitonda byo urumva ko bisabwa hari kuba uvuga ngo urashaka igitego ariko nturyoherwa nacyo uwo mukina nawe ntabwo ahagaze hari igihe ari mu kigutanga nawe ashobora kukigutanga kandi kuri etiyopiye gutanga amavubi igitego

bayikoze neza koko abayubatse nabo bavuga bati rero nimwakira ibintu byanyu murebe rwose hanyuma mutange no kubikoreraho mu buryo buri ofisiye twabibahaye kugira ngo nihagira n'icyangirika tuzongere tuze tubabwire mu duhaye uko byagenda kose ntabwo iyi sitade yari gukinirwaho uwahawe kuyisana atayimurikiye bayimuhaye atababwiye ati igikorwa mwampaye rero ngo nyubake dore ngaha aho nakigejeje hanyuma ubwo niba mwe mubona kigeze igihe cyo gukoreshwa icyo mwakigeneye mwatangire mugikoresha kuko mubona byibuka ko ariho ariho match ya apel na esigari muri supayire kupu yagombaga kubera ariko bihindurwa n'iyo mpamvu ubwo rero bakaba tuzagenda tubigarukaho nyine n'uko bagiye basanga icyo gikorwa mu gihe zacu tuheje n'ishimimane araza araza kutubahagera yiga abe tubwire uko byifashe tubwire uko byifashe hari indi myiteguro rero ndi kwibaza kuko nibyo tuvuga umukino ugira imyiteguro myinshi kandi yose igira impakite kuri wo umukino ugira imyiteguro myinshi kandi yose ugira impakite kuri yo hari icyo mbere cyo kuba abayobozi barimo minisitiri wa siporo na perezida wa federasiyo bigabye mu bakinnyi bakababwira bati dore ngibibi ni nibi murongo dushaka nuyu n'uyu n'uyu twemereye ibi nibi nibi natwe tubemereye ibi nibi nibi ok sava icyo ni mbere cy'imyiteguro hari ukuba kari ari kubakoresha imyitozo mu gitondo na nimugoroba banyuze iburyo n'ibumoso ni iburaburabura ibyo ni imyiteguro ya kabiri hari indi myiteguro rero ikaze cyane imyiteguro y'abafana imyiteguro y'abafana nayo iri mu buryo bunyuranye hari imyiteguro ya mbere yuko federasiyo y'ibitureberera idushyiriraho ibiciro by'abafana ibiciro by'amateke kuko icyamera umupira ushobora kuba utari abantu bari bwishyure icyo ni icyantare utari bureberwe ubuntu ubundi ahandi umukino igihugu kigiye kwakira giteguza karabakunzi b'umupira w'amaguru cyangwa se b'iyo kipe y'igihugu hakiri kare kikabateguza bashyiraho amatike tukazajya mu mukino amatike azwi twateguye amafaranga hakiri kare kuko biranashoboka ko atari abanyarwanda gusa bazareba iyi mashe nabo muri etiyopiye bashobora kuzigama reka tuvugere ku banyarwanda kuko niba ngomba kuzava i kigali mw'abantu mwe ntajya i butare iyo taransiporo murayumva yarazamutse mukaba mutari kubwira ayo ngomba gutegura nishyura itike ngo menye ngo nzicara ha bibiri cyangwa se ha bitanu bijyanye n'ubushobozi bwanjye mu by'ukuri iyo si ako sa akajagari kaba gatangiye kuza mu myiteguro harimo harimo n'ubuntu cyangwa se reka tuvuge ko abanyabutara aribo bawurebye hatajemo taransiporo nabo bagomba kubwirwa ngo ese tuzawe abamukurane batwara twimenyerewe kwitangira magana atanu tukareba umupira amavubi yaje tutamenyere kurebayo araducangaye ese ni ubuntu icyo nacyo kikamenyekana none federasiyo yituramiye cyangwa se inzego zibishinzwe gutegura ko kuzituramiye ubu turamenya bimeze bite abantu bitegura ku gihuye bategure gute yo kwitwaza iyo nayo ni imyiteguro ikomeye aha ni hahandi iyo bishyizwe nyuma ugasanga kwa kane niho bumenyekanye umuntu ntapanze gahunda hakiri kare ukajya kubona ukabona sitade yambaye ubusa abantu ni bake kandi icyumvikana ni uko abanyarwanda bakeneye kuba inyuma y'amavubi birashoboka ko amavubu bakeneye imbaraga amavubi iyo imbaraga zayo zaba zihagije mu kibuga ashobora gusezerera iyo etiyopiye ariko umunyarwanda uba uri kuri stade yabafashe iki noneho hari indi fagitire ikomeye ubundi kera ngo amavubu yagiraga fani karabu ariko amavubi fani karabu yamavubi baje gucagagurana bacagagurana be bapfa indonke apfa amafaranga ngo atangwa n'inzego ngo bamwe barayarya kuko abayobozi ba fani karabu barayakekagura imbere y'ikipe yanagendaga ikabatwara abafana bamwe na bamwe baryamye ngo babita abahuriga bakajya bagahengera nk'umukino wabaye bakigaba muri sitade hagati bagatanga urw'amenyo bakavugiriza induru abayobozi b'amafani karabu ngo muri ibi muri ibi isambu kukuba ibyo nabyo byarabaye iyo fani karabu nayo yaje gucika intege urumva njyewe nkavuga ndetse ibi nabyo kuko tubona ibindi bihugu za nigeria ziraza ukabona bazanye amafanfarifani karabu yaje ubona ko kwije gufana ku kigero kiri hejuru twebwe fani karabu y'amavubi ifatwa muri ubuhe rwego andi amakipe amakerebe aba afite amafani karabu yabo niba ari rero siporo hari amafani karabu ahari yewe n'ibi tuba tuvuga ngo bafana burya ngo ntibishyurirwa byanze bikunze mu makerebe nta bafana batishyurirwa babaho nta bafana bityo abafana bafana ntaha bafana bishyurirwa bataba nicyo nari ngiye kuvuga haba muri aperi burya babamo bagomba kuza gufana aperi bakayifana nyine nk'abahuriga bisize iyo marange muri reo siporo n'aho abafana batajya kuyasaba mu buyobozi bazayasaba abafana babo bagenzi babo babo barwarutabura turabazi ba wa nyanza baba bari mu bafana bababwira bati mduhe mwabonye akazi twakoze mwabonye ukuntu twivura uguseme mu ivu dufa na ariyo siporo mwabonye ukuntu dusa n'ubururu kandi turi mu kabari mwabonye ukuntu turi gusa n'ubururu mu maso kandi turi ibikara ibyo natwe tuba twakoze umurimo abafana ba bariyo siporo bakikora ku mufuka bakabaremera muri kiyovu siporo bazizi barimo ba baduru barimo n'abandi barimo nabo baba bisize amarangi y'icyatsi yewe niyo bagiye mu ntara abafana bikora ku mufuka bandi bafite ubushobozi bo ni bo mu cyubahiro baba batazi kubyina no gufana no kuvuza ingoma no kugira gute no kuvuga amagambo akomeye bagatwerera bo ngabo bakayaryo ibyo ntaho bitaba muri mu mavubi mwibwira ko twese tuzajya gufana gipasiteri cyangwa gipadi cyangwa kidepite niho bibereye ikibazo ngewe nzaza muri stade nica nicecetse ngereke akaguru ku kandi wenda igitego nikijyamo ngurukire hejuru ariko si igihe igitego kitarajyamo ko hari abandi baba bagomba gukora akazi bakagihiga niba ariko ntabyita bagashyiraho ritme yuko kiri buboneka bagashyiramo ritme yuko kiri buboneka abavuza vuvuzera abavuze ingoma kuko nta fani karaguye amavubi ihari biribuze gusaba ko muri buze kugera kwegera hemede akaba akabakonekita kuri ba baduru muri buze kwegera kurode kurode akabakonekita kuri ba rwarutabura buze kwegera aperi aperi wayo ninde abakunagite kuri ba nyiragasazi ahari arimo hamwe imbaraga z'inyovuzi nde yozi n'i aperi mu bajyana i huye bajya gufana amavubi kuko nta fani karabu y'amavubu nterukaka kubona ifite oruganizasiyo niba uyiheruka wowe wanduza wabindwiye ntihitaye ku musaruro w’amavubi wari muke kuko burya n'ikipe y'igihugu ifite umusaruro muke ntibibuze ko fani karabu yabikunda igomba gukora nkuko na krebi iyo iwufite muke abafana bayo badacika intege none y'amafana y'abafana mu mavubi iri heye ubwo icyo gitego cya mbee tugitsinzwe cyane kandi ushaka insinza yishakira he hose ayishakira hose ntabwo bavuga ngo urategura ibyo mu kibuga kuko birashobora ko ibyo mu kibuga byaba pe ijana ku ijana ariko

mutabarebe aho muvuga muti baturuka kure hariho organizationi ibuze iri i huye mubafana b'itumba bafana b'ingoma mu bafana b'ingoma mu bafana mubafana b'ingoma bafana bo mu matyazo nabo ngo bategurwe bazabe bafite imifanire iri ku rwego rwo hejuru ku buryo izadesitabiriza etiyopiya aha washyiraho ikibazo washyiraho akabazo urumva uyu munsi turi kuvuga ngo u rwanda rwarahatswe imbere ya etiyopiya muri tanzania hariko nanone mubanze mwibuke ko yari sade imeze nk'iyambaye ubuso wanja wa mukapu yari sade nyine ureba ukabona urimo kwirebera intebe hakurya na kamera batinyaga kwitungayo si byo wenda igice cye muri biviyepine ntiwara yicaye abantu ariko hamwe hagenewe abafana abanyahitabire nyine nta bari bahari n'abanyarwanda nta barushije kujyaho noneho ni n'ikirori nge ntakiti kire noneho sade yahuye ni ugufungura sade niko nabyita ibaye mpuzamahanga nta buryo bwo kumotiva no guhagurutsa abantu ngo iriya stade yuzure ku buryo koko kuri televiziyo abantu bazavuga bati e, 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 e. dore urwanda doreurwanda dore u rwanda ngo abantu baritabira dore sitade dore sitade nziza n'abafana bayuzure sitade yujujwe imyanya yeah, yo kwicaraho yose uko yakabaye hey, hey. idafite abantu baribuze kuba bahagaze bavuga ngo turaza ah, kwicara ah, ku isi ah, yujujweho intebe keretse niba ujya guhamagara abanyagisagara aho ari baze ikibazo rero nacyo kiba gikomeye hari igihe wahamagara umuntu utazi ibyo gufana akajya apfana ibintu bitajyanye cyangwa se ntabe ntanibyagire icyo tera imbaraga mbere ikindi kintu ferigo afite agomba kwiyibagiza no kuri iyi yashyizwe ku wa gatanu munsi w'akazi bariya ni kuwa gatandatu kuwa gatandatu baryamye kuwa gatandatu menya wibagirwa iminsi umwana w'amahanga nari nkibagiwe kuwa gatandatu byo birumvikana abantu baba bari muri wikenda ariko se bazihamagara kuwa gatandatu tariki eshatu rwose ariko se bazihamagara muzajyana mikoro se muri gisagara mujyane mikorikansi mugenda muvuga ngo bantu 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 ni muze murebe amavubi ni muze murebe amavubi ariko nanone aya mavubi y'ubuntu nayo nayo Mm. sinzi ukuntu bazabigenzi ariko byakabaye bisobanuka hakiri ubu nk'umuntu wavuga ati ubundi ntabikinjyanyi huyerekane ico ari nzayirebere kuri kuri televiziyo cyanwa nzayikurikirane kuri radio mwamurenganye um. hmm. nese nyine ko nta buryo buhari bu, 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 bugaragazwa nyamara mm. n'amavubikwe kwa mu mavubi nabyo birakenewe kurya si ikibazo ibi bikorwa byahagaze kubera ko bayiriye kandi kurya si ikibazo njyewe bundi kurya si ikibazo ikibazo ni ukurya udakora keretse niba barasanze itarakoraga niba yararya idakora ariko niba yararya ikora njyewe si ikibazo mubibonamo nka bya bintu ninyamubwira ntikuzane n'umukinnyi ukamuryamo komisiyo si ikibazo ahubwo uwo mukinnyi wariyemo komisiyo amariki uwo wamuzaniye

uwo murongo nyine uvuga batanzwe nande kugira ngo ibyo byose bihinduke ko hariho ikibazo gitangiye na federasiyo federasiyo niyo bigira ibyo yibaza na minisiteri bagafatanya bagafatanya na minisiteri bagafatanya abantu barabe ibyo imikino y'inshuti byabananiye se bajye gukorogariza ibya fani krebi ko bitangirira hejuru byo kuba bategura kipe neza mu buryo buri porofesiyoneri byanze urabona baribuze kugira imbaraga zo kujya kuri kuri fani krebi ariko harya ntibateguye kwihangira imirimo ngiye gushyiraho kampani kampani yo gufana amavubi kandi nzabona dorali kandi ubu wasanga bayi bayinganiramo baza ndiraho bazicakuriza ngo batange umusoro ntabatanga ntacyo bitwaye nyamara igitekerezo kiraje icyo nkundira ibiganiro icyo nkundira ibitekerezo byinshi iyo ntangiye kuvuga nkashyiraho kampani nkajya no kuyandikisha kunekeza ko fani karabu y'amavubi itanditse mutungo wawe bwite abajya gufana bakajya banyuraho nanjye nkajya gushaka inkunga yavuga ngibyo Ibi ibyo reka tubitege amaso gusa gahunda y'aba bayobozi ngo yahindutse yashyizwe saa tanu byo kumurikirwa sitade nazo zigiye kugera teo jene arabahari ntabwo teo jene arabahari tubereye akibazo ari kutubwira ubwo reka dutumikire abadutumye amavubi tuzakomeza kugenda tuyagarukaho tuzakina

amavuta meza kubera ko arabafasha kandi akabaha umutuzo hari Edeni jeri koko bata iyo ni amavuta yagenewe urubyiruko ni meza cyane kubera yuko wayisize ntabwo akenera kwitera iyindi mibavu ahumura neza cyane hari Edeni jeri piwa iyo ni kabuhariwe cyangwa se yagenewe abagabo kubera yuko aya mavuta ananura imitsi kandi akaba anavura amavunane namwe mukorera mukora akazi kavunanye mwakoresha aya mavuta ya edinigeri piwa hari edinigeri ya girini yayo yagenewe gukuraho indwara zibasira uruhu uramutse rero ufite ibiheri n'ibindi byibasira uruhu rwawe nk'ibifaranga aya mavuta ya edinigeri ariko ya girini araza kugufasha cyane bavuta rero yadeiri uyabona mu masper marhe yose na hino mu gihugu hanyuma yifuza kurangura amavuta kumashyira hamwe no mu isoko rya nyarugenge mu giwa kigali hanyuma kand uke ibindi bisobanuro bahamagara kuri zeu 3 kugira ngo babashe kuguha ibindi izi nimero nkubwiye ntuzisanga ku icupa ririmo aya mavuta ya hedengeri hanyuma reka nkubwire n'uruganda rwa garadi rwamamaye ku isi hose mu gukora ibikoresho bya eregitoronike rwatwegereye rero hano mu mujyi wa kigali hateganye na parikingi ya simba aho usanga za furati sikirini nziza cyane zo mu bwoko bwa garadi ku mashusho ziriranga hariya kondishona zo mu nzu ndetse na za hoteri bagufitiye kandi washingi mashini igufasha kumesa imyenda ikakorohereza akazi iwawe muri garadi ni honyine usanga firigo zigezweho zikoranye ikoranabuhanga hanyuma kandi bagufite na za wata tanki zigezweho zigufasha kubika amazi yo gukoresha ndetse n'amazi yo kunywa n'ibindi bikoresho rero byiza cyane utasanga ahandi ubibona muri garadi honyine wowe ushaka rero kurangura cyangwa guhagarara garadi mu ntara uherereyemo amagara zeru karindwi umunani umunani mirongo itatu na kabiri zeru kane mirongo inani na rimwe kugira ngo ibyo byose baze kubigufashamo reka nkurangire kandi isabune ya sawa kwariya isabune nziza cyane uramutse wifuza gukaraba isabune ye bukureho indwara zose zibasira uruhu rwawe wakaraba iyi sabune yasaba kubera ko ni isabune nziza cyane reka nkubwire ko iyi sabune rero uza kuyibona mu mabutsike yose atandukanye amasuperimarishe naho wayibarizayo ndetse n'amaduka byose bikaza kuba bimeze neza cyane hanyuma this week is your last chance to to subscribe canal box and and get free installation router. ko hsx zeru foromo imfomesheni aya ni amakuru rero ya kanari bogisi wakwibuza yuko ari kimweru cya nyuma cyo kwiyandikisha kuri antenete ya kanari bogisi maze ukabona amahirwe ya rauta no gukorerwa insitarasiyo ku buntu ku bindi bisobanuro uhamagara umunani gatandatu zeru zeru kugira ngo babashe kugufasha yesi reka rero tubwo hari abakinnyi banyuze mu mavubi barimo mugira neza yohani batisite ndetse na sibomana patirike hagarutse kuri iyi manshu niyo mwana patike wari kuva amavugara umukandida wo kuba yayakinira kuko migi we yarasezeye ku buryo mu buryo bwa ofisiyele ariko papi aramutse yiyetse umutoza rwose umutoza yamuhamagara ariko ntugemba abo yaranamwakuriye rwose kuko papi sezuyeye neza kandi wabonaga rwose yarazamutse reka rato bumve mugira neza jean batiste na papi ese murabona aya mavubi murayeho ikizere navuga yuko ntabwo twadomenye mace ariko abakinnyi bari bafite disipurine mu kibuga wabonaga yuko barafashanya barumvikana ni abakinnyi bakundana rezilita za zero zero hanze ntabwo ari nziza navuga yuko atari nziza kuko mu rugo rezita kimwe kimwe tuzavamo birabasaba gukora cyane ariko nanone ndabyizeye ubushobozi barabufite si ubwa mbere duwe na etiyopiya imikino myinshi iwabo twaranganyaga twaza hano tukayikuramo ariko nanone ni ikipe nabonye yazamuye urwego nagerageje kureba imikino ya yagiye ikina ni ikipe yagiye izamura urwego birasaba imbaraga nyinshi cyane na cosentrasi iri hejuru ntibumve yuko kunganyiriza kunganya, kunganya hanze byarangiye kuko reziritaze ubusa ku busa nimbi cyane ku ikipe izaba iri mu rugo ndibwira yuko birabasaba gukora cyane no gutekereza cyane no kudakora ikosa na rimwe kugira ngo babe bakongera guha ibyishimo abanyarwanda wenda usibye nkaharuna abandi bakinnyi benshi na Jacques abandi bakinnnyi benshi ni bashya ntabwo bazi Ethiopia bayikuramo ntibazi ako kanoveli ko kujya muri cyane byo ntibishobora kuba imbogamizi navuga yuko nanone bishobora kuba imbogamizi ariko burya iyo ufite umukinnyi w'umusiniya wigeze gukina amace nk'izo ngizo umukinnyi nka runa ni umukinnyi uri macuwa ni umukinnyi wakinnyi izi mace cyane na jacques nk'uko wabivuze bashobora kwicara bakaganiriza bagenzi babo bakabumvisha agaciro k'umukino nyirizina kuko ni umukinnyi umwe nta wundi uhari ni ugutsindwa uvamo ndibwira yuko abo bakinnyi bagenzi babo bashobora kubagenderaho bikaba byagenda neza bakaba babafasha kubona rezirita nziza mu rugo icyizere kirari kuko iriya mance byarashobokaga ko utwana urebye uburyo bitwaye ariko icyo navuga ntabwo ntago ari mance zaba yoroshye ntago ari mance zaba yoroshye kuko iyo uyunganyije zeru zeru wirinda ko bakwinjiza nawe ugashaka uburyo watsinda urumva ko ni mance tugomba tugomba kwitondera ni mance tugomba kwitondera kuba tutakwinjizwa tugashaka uburyo twe dutsinda noneho ni mance itazaba yoroshye ariko mfite icyizere cy'uko tuzakomeza yasubite nuko eciyopi ni abantu bakunda gukina udupasi duto duto kandi ku itapi biragorana cyane niyo mpamvu wenda hari muri tanzaniya byaboroheye kuba bakina amapasi aba ariko ndakeka i butare ntabwo bizaborohera kuba bakina turi atuntu twabo ariko tuzitwara neza tuzabona intsinzi ndabyizeye wowe amavuburo acyatekereza ntabwo nawe arigutayatekereza kuko mfite imyaka makumyabiri n'itandatu ndacyari muto cyane kandi ndashaka ko bagenzi bange bakomeza tukaba natwe ntanyenya za kina ya ni icyo kintu nicyo kintu ndimo ndifuza cyane ndacyatekereza cyane Ngabo rero abakinnyi bakinnyi mu mavubi yaba amijyi w'umusiniya ndetse na papiye wikivuga ati njyeyo ndacyahanye kandi ntibakine ahubwo hari igihe bishobora kumuha karifi akaba ari njyewe bakabona karifikasiyo ahubwo akaba ari njyewe uzajya muri cyane rero nabo ngabo uko babivuze ubwo amafubu tuzagenda tuyagarukaho waba gusa na rimbonye witwa nkundamace muri fani kurebe y'amavubavuga ngo ngo bameze neza nkundamace tuyabura bakavuga ati yeyeye tubaraturya cyane wehe nyamara nyereka amafoto tubabonye ukuntu tuba tumeze mu mbwirire utizana n'andi mafoto yacyagiye tumaze gutsinda sechere birindwira mu gihe mwarwanda mwarwanda atatu nayo yazanye ntiruzarabuze ntiruzarabuze ibyo ibyo ku mavubi ndetse n'icyizere gihari ubwo iyi macu tuzakomeza no kwigarukaho mu biganza byacu reka rero tugaruke noneho mu mikino y'igicuti twabivugaga polisi ku munsi w'ejo yatsinze bugesera tsinda bugesera rwose ibitego byinshi bugesera ibyayo bikomeje kuba amayobera urumva ibitego bino byose polisi yabitsinze bugesera polisi yafashe ibyo polisi yari yarabuze ibitego yari yarabuze yabitsunikiye muri bugesera yafashe bugesera yereka ko ari byinshi gifite kwiga ni ikipe ya polisi ubwo nkizamu yari yashyizemo gahungu urumva bakoreshaga kuri kabiri umwana witwa jeniel ushami bavanye muri the winners y'umuhanga hanyuma gatatu ari rutanga romare ndetse na hakizimana mani bari muri akise mu gihe migi urumva marite na pacifique bari hagati mu kibuga daniyoze na papi aribo basatira kandi marite yaje kubona ikarita y'umutuku hakiri kare yayibonye hakiri kare hanyuma bugesera ubwo shawurini ubwo kabiri yabo iriho witwa rubwiroke ve gatatu kagabo bedi briyan na kato niyo akise barimo gukoresha muri iyi minsi hanyuma uwitwa nkurunziza ari we uri hagati mu kibuga utibagiwe na vincent adamuzi ndetse ubwo bagakoresha nyandwiteho phil uyu wari watsinze igitego kimwe bakina na kiyovu bafite uwitwa hosianna Kennedy nawe urimo guca hagati mu kibuga mu gihe cukuma urundi ruhande ndetse na nonda mpampuya buri ntirutahe izamu babugesera mu munyamahanga ibitego bya polisi fubuklebi bibiri byo mu gice cya mbere byatsinzwe nawoze urumva ndetse na Musa musawumari byari ibitego bibiri igice mbere hanyuma twizere mani marite fabrice aza kubona ikarita y'umutuku hakiri kare ubwo ni nyuma y'amakarita amakarita abiri y'umuhondo hanyuma mu gice cya kabiri polisi fubuklebi itsindirwa na daniwe usengimana ndetse na wa mupeta witwa shami wari wahindurira umwanya wamujyana kuri karindwi ibyo rero nubwo ari umukino w'igicuti bugesera imaze no gukina myinshi muri kuri isi ni mace mashami yavunitse yatuje ariko ntabwo yigeze ashaka kuvugisha itangazamakuru kuko amasezerano atangira ku munsi w'ejo kuko umushaka uwo bavuga azajya ukumureba ejo ubwo rero ni bine byiyongera kuri bine bya esi ubwo si umunani bikongera kuri bitatu bya kiyovuye byo muri shampiyona cumi na kimwe sinzi n'ihandi yatsinzwe yewe byinshi ibyo bitego rero umuntu akaba yavuga ati ese yewe bugesera nturimu y'abagabo byanatumye uhite isuna isuna umukino w'igicuti yateganyaga ejo ejo yagombaga gukina na kiyovu ariko yahise isuna igira ubwo biravuga ati aha tubanza tujye gushyira ibyacu ku murongo tudakomeza kubitwemusubirizo kubitwemusubirizo ibintu bimwe ubwo rero reka twumve ndahiragije tsiyene nturuhire rwitwazo avuga icyo uyu mutoza atangaza tucyumve hanyuma tuze no guhita dukubita twa kirasa twumva kirasa wanavuze yuko rwose umunyesamu ihungu wagaragaye mu mavidewo arembye ngo abarizwa mu bitaro ngo yarwaye igifu reka duhere kuri iyi itsinda ingenzi ngenzi imwe izindi nta turemba ebyiri zo gutegura kuri izo mac za shampiyona harimo parameyitire nyinshi kubera ko hari abakinnyi benshi basininya twabuze muri peparasiyo hari nka nk'ahantu bageze hano no munsi nkene ndetse ko nkeneye ko bakora kuko ari cyo mbizeyeho hari icyo mbaziho turi muri peparasiyo gutegura ni kimwe mu byo dushaka kubona hamwe abakinnyi badafitiye egisipiriyanse ya pirimeri viziyo hari ikintu barimo bigamo turahebonye dukomeje gufata isomo kandi turiho dukora muri no muri zone hirusha ya andiranse nk'ubu twakoze kabiri n'umuzi kinyamwatsi turakora ejo nimugoroba ku kandi dukeneye na kiyovu nanone na saa muri dukeneye na esi kigali abakunzi babugesera nta mpungenge bakwiye kugira bumva ikipe yaba iri gutsindwa ibitego bingana gutyo yaha icyo bamenya ni uko turi mu myitozo barahari cyane nabaza ku mpantaro barabona icyo turimo gukora abari hafi barabibona barabizi icyo turimo gushaka kuri nivo imwe turimo kubibona ariko hari n'urundi rwego barazi impamvu kuko nk'abakinnyi batakoze porosizoni batinze kuza baje kandi tuba tubabonaho ubushobozi aricyo tubiziyeho ntabwo namugumiza ntamugumizamuru ifu ko akora akore akore hari ikirimo kuzamuka kuri bo ni uko ikibazo uno munsi araza undi nibwo navuga nk'aho mbonye isi kwadu yose uno munsi cyo ni kuba mbafite kuba wahari icyumba nishimira ikindi nacyo nuko turimo gukora hariho zone turi gukoreramo harimo umunaniro barakekondakeneye kuri iyo niyo ambiranse yabo ndakeneye kubona guhatana ndabishakamo ikindi nacyo murabona ko ibitego nk'uko mubibuze oropreske byose ni navuga navugako ni mamisike zacyo ntabwo ari ikipe uvuga ngo ya ni kandi n'ama indivijiyo zikubamo ni ya porome ya fiziki kuko abantu ntibari bahari ariko ifu ko babibona barabibona nabo barimo bazamura nibamara kuri kipera bizera ko bazafunguza amakosa ubuvuzi ko twabaga gutsinda sinabyemera kuko ni ikipe ya kangahe urwisira wararebye ni ya kangahe mu bitego muri shapiyoneri ubu nyuma twatsinze gicumi dezero ava ya dusinda poliki dezero bivugango icyo bavuze ntabwo bagikorera na reese banze ukige neza nibo nagisubiza kimwe cyo yabonye carite rouge delike yari yavunitse yatangiye antene ejo na yo nawe nanashaka kubona delike ko yafata reese mu yagiyemo mbona atavuga ko atanga sinya ko aha hantu atarakira neza kimwe cyo ekipe yacu tudefenda nka ekipe tukataka nka ekipe ntabwo nabishinja umuntu umwe ni ekipi yose ntiyashobora kubishyiraho ukareba ko na mekanizime yo gutuma asaba cyangwa se anazibona hari ubwo wasanga ari gurupe cyangwa se ari we niyo mpamvu dusaba yambamati tugiye gusubiramo ndashyiramo na videwo nshire niba ushize nkajyane niba noneho nkavugana nabo bakabyigaho kugira ngo tugire icyo batanze hari umusore witwa steven twabonye mu bafana afite ikihe kibazo ijenu ifite ikibazo cy'ivi yagiye muri tesi amakuru ye ibyo ni by'ubuyobozi mwavuga n'ubuyobozi niwe waziguye aho ibiganiro bigeze niba zagumamo ariko twe tumufite na lisansi ye ntabwo ntacyo turamenya ubuyobozi ni bwo baza abigana muri preparation yacu urebye maci ya mbere twakenye na maca mikari uko mpariye na sezompase twari dufite ikibazo kiri psychologike cyane mu bakinnyi bacu

tubonye ibitego bine tubona n'amakazi yo menshi tubona ko ibyo twakoze muri yanjye cyangwa se ibyo twaganiriye nabo birimo biraza ibyo twavuga ko twabonye kuri iyi maci umunyegahungu yarakize neza nta kibazo n'umunyegahungu mwumva muzagenderaho ubu ngubu ameze neza ijana ku ijana nta kibazo afite ariko ntabwo twagendera ku mukinnyi umwe ijana ku ijana kuko ari muri segiteri dufite n'abandi banyezamu biramusaba nawe akazi kugira ngo abe peforoma kugira ngo abashe gukina amamaci ya shampiyona niho we ntabwo twamubonye bitabye afite ikibazo cya esitoma amaze icyumweru cyose ari mu bitaro na n'ubu ntabwo arakira niyo mpamvu atakinyemaci munsi. burya turareba karite cyangwa se na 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 peforomansi y'umukinnyi ntabwo tureba imyaka urebye pasi pasi amaze kwiyempoza

zakomeza kine oya ubu ngubu deja urabona ko ari pa imwe twakoze kandi ari indi match dushaka uh, mikare muri weekend kugira ngo

pira y'iburayi ishyushye igeze aharyoshye kari kanal pli rero nihonyine haboneka imikino y'iburayi ya premier league la liga legue seriya bundesliga ndetse utibagiwe n'imikino y'igikombekeruty'ibindi burayi cya champions mu gufasha rero abanyarwanda kuryoherwa n'iyi mikino ubu kugeza tariki ya mirongo itatu n'imwe ni kuri uyu munsi uragura dekoderi ya canal plus iri kumwe n'ibikoresho byayo ubwo ni imigozi tarakomande igisahani ku mafaranga ibihumbi bitanu byonyine gusa hanyuma ugakorerwa instalasiyo nayo ku bihumbibitanu byonyine ku bindi bisobanuro re reroa umucuruzi Canal Plus cyangwa amagara kuri bb zz ibuka ko kandi ubu ngubu ushobora guhita wongeramo ifata buguzi ukagura iryisumbuye kuryo wari waguze urumva hanyuma bagahita bagwereza iminsi mirongo ureba amashene ariko yisumbuye ibyo waguze uyu munsi reka nkubwire kandi ko goragenzi ari urwo rubuga rwonyine rwizewe kandi runyuze mu bucye bwo gukiniraho imikino y'amahirwe mu rwanda ryoherwaho n'ibihe bidasanzwe by'imikino igihe cyacyo cyose ndetse naho uri hose kuri telefone yao cyagwa kuri mudasobwa ushobora kandi kubitsukaabikuzao watsindiyewifashje oyawe ya cyangwa ako kaya bitagusabyekuvhri amwe rero ushooa gukinia kuri ntrnet imikino myinshi ikunzwe cyane ya sipor na kasino naho udafite nterneti byakundaukanz kaurwego uhie utangira gukinasrubuga rwabo rero nim com nyarukira aho wiyandikisha ubundi utangire gukina imikino ukunda niba utariyandikisha bikora ukanze akanyenyeri umunani karindwi umunani urwego uhita wiyandikisha niba gusa poromokodi yishyiriye mu furashi rimwe uraza guhita ubona bonasi y'amafaranga magana atanu nyuma yo kubitsa bwa mbere ushobora kujya ku mbuga nkoranyambaga zabo ugasura ibikorwa byabo izo mbuga nkoranyambaga zirimo Twitter, youtube ndetse na facebook andikamo omafria aio diamwadaauisaigusobara neza ariko kandi turi kumwe na diva saln abarero bameze neza cyane kuri za makeup cyangwa makiyae baragufasha cyane ariko kandi bakora inzara neza bakanuza ibirenge Ari rero ku bafite ubukwe cyangwa se ku bafite ibirori n'ama iventi ari yose yatuma ukenera gukoresha mekapu nziza ya karase gana diva salooni muri diva salooni rero bashora no kongerera ubumenyi kwiga gukora inzara cyangwa makeup gutera ingohe cyangwa ibindi bijye bitandukanye urabasanga rero nyarutarama kuri kk a hanyuma inyamirambo mu biryo biryokwamayaka barahari kuri kigali viote barahari kandi imbere ya kamilia yitwa diva Salon city hanyuma diva Makeup Salon mu yubako iri imbere ya RDB wabasanga ni kugishusho ahowabasanga a 5 cyangwa zeru karindwi umunani gatatu cumi na kane icumi zeru icyenda yasi ngibyo rero ubwo twari muri polisi na bugesera bakinira umukino wa polisi uti polisi gutsinduriye umukino birayihanye n'akanyayabugabo ko kwataka indi mikino igiye gukurikiraho za rayon siporo zikakaye za peri zikakaye bavuga bati natwe nyamara twongeye twaje hanyuma bugesera yonyine bikaba bikomeje kuba bya bindi tuvuga ko ari guhiga nta matungo yo guhiga nyine yabugenewe afite kuko ari gutsindwa kenshi mu gitondo na nimugoroba bimusaba kongera gusubirayo akareba ikitagenda neza akagikosora bugesera rero yateganyaga n'umukino wa gicuti na kiyovu twari tubikomejeho ku munsi w'ejo ariko ngo nyuma yo gutsindwa cyane yasunye yavuze tere kadaha bitiyongera kiyovu siporo ikaba iri gushaka undi mukino ubwo bwabaye bwinshi iri gushaka undi mukino kuri uyu wa kane ubwo ntitumenye nawe tuzakubwira ku munsi w'ejo hanyuma ariko wa wundi wayo wo ku cyumweru ngo twageze muri kiyovu bagomba gukina na boro nabyo ngo birakomeje gahunda rwose ngo nta gihinduka ngo nabyo wenda ibindi biziyongeraho tuzagenda tubibabwira cyangwa se ikizaba cyahindutse ariko ngo baracyafite icyizere cy’uko kuba zagukina hanyuma tukaba tugeze kuri leo siporo yo ubona iri bize cyane mu mikino ya gicuti yayo myinshi aho kuri uyu uretse kuri uyu wa gatatu bafite umukino na mukuru abikore siporo twavugaga

Ntabwo ntekereza ko niba abantu ni kumenya ko nyine yabonetse amafaranga yabonetse tujye twemeranya ko abajyayo baragabanyuka aba aba bake rwose mbese tubeshye urumva ni abariyu bari bukubita imibare bavuga yose ndajya kuri rejonari uyu munsi no kuwa gatanu nzajyayo no ku cyumweru nzajyayo ni mu kintu mu minsi itatu ubwo urumva biragabanya wenda icyo nakwita pebulike yari kujya uhari kuri stade do kigali ariko ubwo amafaranga yo yabonetse umukino wa gicuti wahagumye uraba ku isaha ku isaha ku hanyuma ku wa gatanu bakazakina na Uganda reveni otoriti ubwo ntekereza ko yakabaye ihagera ku munsi wo hejuru ya maci iteganijwe na yo ku isaha ku isaha ku minni reveni otoriti umukino ukomeye undi bakazawukenera na singida bigi stase nayo ni imikino tuzagenda tugarukaho ureka umunsi wo cyumweru ukamenya ko umunsi akamaro bari bategereje yatangiye imyitozo ku munsi w'ejo ejo yakoze imyitozo yoroheje hariya ku ruyenzi niho rero nsipora irimo gukorera imyitozo yayo yose bijyana nuko ikibuga kibuga cyo mu nzove kirimo gutunganywa mu bundi buryo ni umukinnyi urebye byasaga nk'aho ari we wa nyuma mutoza hari ingingo francis ategereje mu bo yifuza kuzakoresha muri cumi n'umwe be kuko urajya kubireba ugasanga n'ubundi kugira ngo reba nsipora ifate icyemezo cyo ko mu minsi yanyuma igura ni uko babonaga bisa nkaho biri buze kugorana mu bijyanye n'ubusatirizi bwayo bari batarizerebusatirizi ntabwo bari bakizeye witwa bubakari turahure bubakari turahure barwari bati ashobora kuba afite n'ikibazo cy'imvune ntitunamuzi ntawe wamenye ashobora no kuza akabitsinda hari ugeze kuza mu ikipe atsinda ibitego bine umunsi umwe bihita bishyiraho bihita bishirayo birangirira aho rwose burya nicyo gikomera ku muntu mushya ubwo rero bakavuga ati reka tuzane na Musa amara turebe ko ari gusa mu myitozo urabona kamara umuntu wabyibushye Erega baba bamaze igihe badakina umutoza abatoza ba fitinesi bafite akazi gakomeye ko kumukoraho baba bamaze igihe badakina kuko rero siporo yigeze gushaka kumugarura n'ubundi sinzi niba ubyibuka biza gupfa ndetse ni muri sezo ya ryarira sezo imwe y'amatsinda wajya karekarekare inyuma yaho gatoya muri bya bihe bya kovide yari igarutse bashatse kumugarura birapfa igihe yaragiye salukongo ni cya gihe cya bamurenzi ingoma ya bamurenzi ni iy'agateganyo na ba tadeyo basize bavuze ko bari bari kuganira kuganirana akamaro kugira ngo agaruke ntiyagaruke birashoboka ko muri icyo gihe yagomba kugaruka ntagaruke wahasanga ataranigeze anakomeza no gukina biranashoboka hagati y'icyo gihe n'ikingiki nshya uramureba nyine mu myitozo ukabona ni umuntu ufite ibiro byinshi reka tuzamurebe wenda bazamunagamo kuri uganda reveni ariko n'ibyo mubwira ibyo bibazo byo kudakina ku ma ry'ikinyabiziga amahirwe yo kuba yabona iminota mike kuri uyu mugoroba ni make cyane ni make cyane kuko ku munsi hejuru yakoze imyitozo yoroheje ubona ko ubwo yakoranye n'abandi ariko imyitozo njye cyamureba impande uyu ni umwanya wo guhata imikino kuba amaze igihe bakora imyitozo nabo mu gihe cyashize batabonye igihe kinini cyo gukina abangaba twava nka tarawure niba bavuga ngo tuwenda turamugerageze nk'umusenta fowadi ubu cyakabaye igihe cyo kumunagamo umukino wose hanyuma ubwo bakaba banareba nyine niba akiri uwo bakwizera gukoresha muri iyi sezo cyane ubuye witwa musayiseni muri izi mance za gicuti na naho kumurebe paul welle nawe akaba ari aho bakamureba bakanyuzamo ijisho bakareba koko niba ku mukino wa shampiyona ntabwo byasobanutse neza ngo tumenye ngo urwego rwa inuru iminsi igenda yicuma n'imyitozo mugenda mukora hari ikiyongera ikiyongera hari igihinduka bareba bagira icyizere ngo rero ni umwanya francis afite uhagije ntakwita ngo ni muto umukino igihe cy'imikino itatu yose n'indi yakinwe yayibanjirije yayibanzirije wakabaye uvuguti isura yanjye y'ikipe ndayifite noneho nubwo ari ikipe nshya bubakaga ariko ntekereza ko nta rwitwazo francis azagira abakinnyi benshi yarababonye abona n'igihe kinini cyo kubategura n'imikino y'igicuti barayimupakira ku buryo utambwira ngo muri champagne yakabaye ahuzagurika yitwaje ngo ni ikipe nshya kandi tuzi ko n'ubundi ikipe nyinshi zo mu rwanda yose zirangiye indi se zigiye gutangira bubaka ahanini mirongo inani ku ijana uba ari abantu bashya gusa ni ikipe nkiya zishobora kumentena skwade ziba zari zifite umwaka mumwaka wa rubanje nk'ubu ngubu uretse kiov na per abandi n'ujya kureba wenda no kuri gari gakeya ariko abandi n'ujya kureba urasanga bisa nkaho bashwanyaguje cumi n'umwe bari bafite no kuri polisi gakeya ariko urareba izindi ugasanga ni bishya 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 usanga bameze nk'abashwanyaguje nyine skwadi yose barongera batangira gushya kuko iyi leon sports n'uyireba ihagaze mu kibuga urasanga nyine ari abakinnyi nka batatu cyangwa bane babanzagamo umwaka ushize ikindi kandi aperese ko yigeze gusenyagura ibintu byayo igatangira bundi buke igatangira na cumi n'umwe none hubashye igatwara igikombe ubwo rero iyo wabonye imyiteguro ihagije nta rundi rwitwazo kuko n'ubundi uzana umukinnyi uzi umwanya akinaho naho uzamukinisha ukagenda wubaka ikipe uvuga uti uyu nguyu namuguze akina muri defanse muri kivu ngura n'undi ukina muri defanse aha naha ngiye kubahuza gusa yamukina igicuti rero niho mwanya wo kugira gute wo kubahuza ikizare iyo siporo ikoze ni uyu mwaka noneho igize sikwadi ndende ihawe n'imikino myinshi nabyo biba ririka igize sikwadi ndende nta bya bintu byo kuvuga ngo ufite umusimbu w'urumwe urumva kongeraho vayipazi kongeraho umusanze kongeraho isi kongeraho ariyo agasoge ntabwo bakinye imikino hafi itandatu ikomeye y'igicuti iba ari iyo ngiyo nta rundi rwitwazo rwose rwahariye ngo Francis keretse niba yaraguze abaswa ba ntakigenda abakinnyi ba kigenda cyangwa se yaraguze imvune nyinshi nk'uko tubona abari bagiye gutangira sezo benshi bari bavunitse wazajya gutangira sezo mu mikino itatu n'itanu ukajya kubona ukabona batanu baragaramye bagaramye muri efi rimorimbone eshanu zirabonetse aho ngaho utangira kwibaza ngibyo rero ibyawe iyo siporo ubwo turaza kuyireba uyu munsi tuzayirebe ku wa gatanu tuzayirebe no ku cyumweru ubwo ejo tuzagaruka ko bizaba byavuye muri iyi maci yabo ya gicuti na mukuru tugere muri ahaperi futubulokabu naho umutoza yari ateganyije kuza ku munsi w'ejo ariko nubwo nta makuru y'ahaperi akunda kumenyekana birashoboka ko hari amakuru yange azamubwira ko bishobora kuba byarahindutse akazaza ku itariki eshatu ubwo haba ari ku wa gatandatu ku wa gatandatu amavuvu aribwo azakina aribwo azakina keretse niba hari amakuru yihishe iyo ngiyo akaba yaje bucece bucece nkuko bakunda gukina imikino bucece ariko hari amakuru angeraho avuga ko yagomba ashobora kuzaza ku wa gatandatu keretse niba yaje bucece mu buryo buda urya ya rwose ntibizagutungure nabyo byaba ntibizagutungure na gatoya muri basiketiboro rero kuri uyu munsi hari umukino w'imbatura mugabo ubwo tuba twihuse aaperi basiketiboro karabu ndetse na regi basiketiboro karabu zigomba kwishakamo imwe igomba kugera ku mukino wa nyuma mu mikino ya piyivisi bakennye ikazahura na patiliyoti ya patiliyoti yo nyuma yo gusezerera tayigazi yageze ku mukino wa nyuma ariko abangaba.

ubu nabonye karifikasiyo yo kuzakina imikino ya bare umwaka utaha bivuze ngo reg niyo ariyo umwaka ushize batiyote niyo mu mwaka wa mbere ubwa peri nayo iravuga itariko twebwe twebwe ntitwagwigame itariko wa peri ya futu ko ikaba ihora itwara ibikombe nubwo itagera kure mu marushanwa nyafurika hakaba hari irushanwa ryatuzuye twebwe rya bare kuki nka basiketi natwe tutahatanira kuryama kuko iyi ni nayo uyu mwaka nirikinwa ntiyibwo n'umwaka utaha nibwo bwa nyuma rizaba ribereye i kigali kuko amasezerano u rwanda rwayo rwagiranye na ba yari y'imyaka itatu yari y'imyaka itatu ndetse baramutse bayavuguruye uzamurikirane uyu muyobozi wa apele basiketi boru karabe n'indi bungubu naza kuko barize aba bayobozi baza apele izindi ko batamenyekana cyane ubundi bisa nkaho uyu mwaka yahinduye politiki nayo nayo yari yabaye nk'ijya kuri politiki yo gukinisha abanyarwanda aya nacyo cyatumye isa nk'isubiye inyuma ariko uyu mwaka yarabihinduye iterekamo abantu b'abanyamahanga ntigende bwira apele ya fududu mwabibonye n'ijya muri bare nizagende itekereze inkuru apele ya dore ibanga twakoreshe twebwe twabigarutse twisubiyeho yesi hanyuma muri yihendi mu batari n'imyaka cumi n'umunani irushanwa ryatangiye kuri uyu wa kabiri ritangira libiya ikubitwa na uganda iitego aari hanyuma undi mukino ekipe ya misiri angaha ni mu agahaimubatarengeje imyaka 18 hanyuma Rwanda rwo rwatangiye runyagira Madagascar madagasari ubwo match yagombaga kuba yaka ntabwo yabaye yagombaga guhuza no Burundi ariko byarangiye Burundi butewe mpaga uburundi bwari bwifuje ko ngo bwakinwa bwakina ku isaha saa tatu ariko nabwo icyo gihe byarinze bigera ayo masaha butarahagera birangira rero butewe forufe nyuma y'uko bari bategereje iminota cumi n'itanu uyu munsi izi maci ziraza gukomeza uyu bugande bukina n'uburundi kw'isaha y'i saa saba hanyuma mu itsinda rya mbere hanyuma mu itsinda b isa cyenda ikipe ya misiri na mbaga bisobanure mu gihe isa kumi n'imwe maloke na ribiya baza kwisobanura bano babarizwa mu itsinda rya mbere hanyuma match iza gusoza ni iya saa moya y'u rwanda na aligeria ku mugabane w'afurika rero muri uganda ntabwo bajya batinga mu makuni match z'uyu munsi ni iya aligeria na madagascari saa saba urumva hanyuma saa cyenda Burundi na ribiya ni abo mu itsinda rya mbere bano maloke na uganda saa kumi n'imwe u rwanda na misi irahubwo ku isaha bzaunavugaga muri uganda mu mumupira w'amaguru fufo ntabo igitinza mu makoni hari ikipe yitwa ketum ketum baibaabegombagkurikiza amategeko ya kugeza ku itariki hey. okay. cumi z'ukwezi kwa munani mm. mwa mm. mm. nwaregisitaringi mwandikishije abakinnyi banyu bakavuga ko nibura umubare miniumu cumi n'icyenda cumi n'umunani bakaba bandikishijwe ke tumere ntigeze ibageze mukuta bageze arefufe ari dore atwazi emu divizi kubita mu cyiciro cya gatatu mu rwanda yewe nyaboneka nyaboneka mbere turababwiye

nibwo kuregisitaringa bwo kwandikisha abakinnyi nibyo nakubwiraga mukura yari izwi izatirisha ikandikisha abakinnyi muri ubwo buryo bwo kwandikisha rero bashyiramo bigasimbuka urumva mukura nayo niba itagiye ubundi bakabaye bayinaga hirya ngo hirya bashyiragamo bigasimbuka bakaba bayinaga mu cya kabiri kubera ko itujuje abakinnyi umubare w'abakinnyi bari bagomba kuba barigisitari cyangwa se bakaba bakina icyiciro kuko niba tuvuga tuti yagiye ku mukino ifite abakinnyi cumi na bane yahariye cumi na bane niba yakinanye amace hejuru n'ayambere ariko twebwe turacyafite ka kantu ko kuvuga ngo ya murekatu turebe ngo kiyove ikipe y'amateka reyonsiporo ikipe y'amateka aperi ikipe y'amateka ntabwo zigomba kugenda akantu k'amateka karacyadukurikira ni ubwo ubwandu bakunaga mu cyangatatu kure mateka siki urabona ni bwo kubahiriza amategeko uragira turataye inkuvu z'imiringa niko wabyita urabona ko nari umugabo ntiyihabwe intebe hanyuma rero muri tanzania yang afurikanzi nayo bayiciye amafaranga miliyoni y'amashiringi bitewe n'uko abafana bayo bajugunya amacupa mu kibuga mu mukino wabahuje n'ikipe ya polisi ya tanzania muri shampiyona wabereye ku kibuga kiri arusha miliyoni y'amashiringi agomba kuyitanga hanyuma muri ginekonakire muri cya gihugu hakozwemo kudeta bagahereka ku butegetsi witwa rufa konde ubu butegetsi bugafatwa n'uwitwa ajyane koroneli mamadodo mbiya mdumbuya mamadodo mbiya yavuga ati nubwo turajwe inshinga no kuyobora igihugu dushyira ibintu mu murongo mu rwego rwa politiki ariko no muri siporo ntabwo tugomba gutangwa tugiye kunagamo ibifaranga byinshi cyane byinshi cyane ku buryo igikombe cya afurika cya makumyabiri na gatanu tuzacyakira kandi tukacyakira mu buryo bwa nyabwo aho ni kwa mama tudumbuya ikona ku mugabane w'iburayi twi gabiyo tubabwire yuko ahangaha hakenerwa imikino y'umunsi wa gatanu wa shampiyona y'ikigo yabongereza gukomeza kuri uyu munsi ndetse no ku munsi w'ejo kiriso paras na brent fode ibanganya igitego kimwe kuri kimwe igitego cya wifuriza ha ku wa mirongo itanu n'icyenda cyaje kwishyurwa na yuwani wisa ku rundi kipe ya brent fode ku na mirongo inani n'umunani birangira ari kimwe kuri kimwe Fulham yingi ya Mitrovic bayitondere yafashe Brighton kubita ibitego bibiri kuri kimwe Alexander mitrovic kumunota miongo in n'umunani mu gihe lewis Dunk danke kwitsinda igitego cy'akabiri cya Fulham gusa mbere yuko match irangira ku munotawmirongo itandau ubwo Brighton yargize ikizere kuri penalty ya alex Mark m alste kumuotamiooianda wuzuye ubwo yatsinze iki gitego birangira ariko ari bibiri kuri kimwe furamitiura amata atatu hanyuma soza amutoni ku kibuga cyabo sentimerizi sitedi yama bahakirira ikipe ya chelsea nubwo rahimu selingi yabanje igitego ku munota makumyabiri na gatatu ntabwo byari bihagije kuko Romeo lavia ku munota wa makumyabiri n'umunani yahise akishyura hanyuma ku munota wa mbere y'uko bajya kuruhuka mu umwe ku munota umwe muri ibiri nyongera bari bashyizeho adama musolonga bakubita ishoti ry'igitego cya kabiri barwana na byo igice cya kabiri cyose chelsea nanirwa kwishyura icyo gitego birangira gutyo urahimu niwe ufite akantu k'akamorari urahimu niwe wari wari watsindiye bibiri no muri kenda nk'umuntu ukiza niwe ufite akantu k'akamorari ariko abandi bantu naho abibumenye bagiye bafite ibikomere byo kuba buri mu yaragiye ahari yari yabamuruye kuri resita ayibatsindira bibiri kimwe uyu mugoroba bwo yatsinze kimwe biranga niko thomas turere anavuga ati iyi chelsea iroroshye kuba wayitsinda rwose irumva nk'amagambo y'urucane yari yagarutse karidukuri bari nyuma y'ikarita y'umutuku kipe iroroshye kuyitsinda ariko abantu babanze bumve iyi chelsea yatsinzwe na na salamu tonyi ni chelsea yariyuzuye mbese eduward mpande ni mwiza izamu ntakemerwa neza urumva make maki kukorera uramukiza kuri gatatu bakinagabwe defansi ya bane karidukuri bari na tiago siriva bari muri akise seaasi arimo gukina kuri kabiri hagati mu kibuga yari Mason mount eorey na ruben l mu gihe yatakishaga batatu keindetse hanyuma ubwo indi match yakinwe ku mugoroba ni ya Leeds ndetse n'ikipe ya Everton ni. Everton yongeye kubona inota rimwe inkubona tatatu imbumbe bikomeje kugorana Anthony Gordon uyu musore wifujwe na Chelsea yari yakibanje ku noto 17 hanyuma Luis Sinsterera aza ku kicyiro kwa n'ikipe ya Leeds ku munota wa 55 barangiza rero ari kimwe kuri kimwe kuri uyu munsi ni Bournemouth na kipe ya Wolverhampton barakira ku isa n'igice Arsenal na Aston Villa ku isa ya 2 n'igice kunzu y'ikipe Arsenal ngo bayitegeje uyu kuri Aston Villa asoni vila nubwo yatangiragiye imbaraga nkeya ariko barimo gutinya sivengerani mani siti na noti ngami saa mbiri n'igice wesitamu na totemamu bo baze gukina ku isaha y'i saa mbiri na mirongo ine n'itanu na hori vapuru na nyukaso bakina ku isaha i tatu resita siti na Manchester sisi soneti uzakina ku munsi w'ejo ku isaha i tatu mu butaliani sosiwolo na miranse zarayizinganyije ubusa ku busa interi domine tsinda kremoneza ibitego bitatu kuri kimwe witwa jayi kororayila nikora sbarreira ndetse na Rotaro martinezi niwo batsinye ikipe ya ntiyidomira roma yikoze ibicu ku biti kipe ya mponzibitego bitatu ku busa pawuro di yaje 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 ku minota cumi n'umunani yari yakinazemo mu gihe bakinyagambura bati kuri kenda ku minota mirongo itatu na kabiri hanyuma undi mukinnyi nawe yitwa roger ibaneza aba nagamo icyaka tatu ku minota mirongo itandatu na kimwe kuri uyu munsi paul naverona samudoria narazio denise na fiorentina na paul na esubwo ngibyo uko bimeze hano hanyuma mu gihugu cy'ubufaransa bo barahita bakubita uyu munsi hari marshi nyinshi cyane ekipe ya angena am ku isaha isa moya hari ronaoxel kuisasaa moya hakaba moakona 3 kisaisaa moya hari momperie na a jaso kusasa moya hari na nanante saha isa moya lance na rohia ku isaha yisaa tatu rile nanis ku isaha y'isaa atatu marseil na crelmofot ku isaha isaa atatu rene n'ikipe ya brese saa tatu, sa tatu, sa tatu mu toulouse na paris Saint-Germain ingermain nabobaza gukina kuisaha isaa atatu uyu munsi ushora kuza kuri koroza mu byaza transferi kuko nk'ubuceretsi niba yabonye bati yago batiyabosilive nabande badigadiga iri ngo ri mu biganiro byihuta cyane n'umukinnyi womudefenseri wo muri murireibi ariko yamaze gusinyisha wesilefofana ibikendera niba bamusinyishije kuri za miliyoni mirongo irindwi batangiye no kurebera ahandi hanyuma ubwo za taransiferi zo ziracyavugwa kuko ikipe ya ayakisi ubwo nawe ubameyanga ariko baramuvuga muri celestin bayitegerejwe ko ava muri barisibune akerekeza muri celestin iyi macu nyuma yuko igenze gutya celestin ntabwo iri bwicare koko ikeneye rutayizami irimo irirukanka cyane nabonye aho bafite bari bavanye mu ntizanyo uvuye muri soza muto witwa alomando bamushyira abamushyira ariko ntacyo ari kubafasha hanyuma ubwo za taransiferi zo ntubuhuha ariko umutoza w'ikipe ya ayakisi uyu mugabo witwa alu feredi yabuze ati manchester united yararengereye ntabwo antoni ari umukinnyi ukwiye ziriya miliyoni zose ati barenze imipaka rwose miliyoni mirongo itanu mirongo mirongo icyenda n'eshanu uyu mugabo rwose yari yanavuze “Uyu umukinnyi ndabona ntawe atuzamukira ariko byarangiye agiye yaravuga ati ifaranga ntacyo ridakora ati gusa manchester united yarengereye hanyuma rero nyuyuyoki yanke na liburon James bagiye kwihereza miranse bayigure

amakuru rwose nkuko footmerkato yabyanditse ngo nuko ii dir yamaze kuba oabsid cyangwa se yamaze ya guhagarara nawe ngo yatijwe muri Atletico Madrid icyo nacyo ni kindi eh yavuye muri toenam hanyuma bitegenjwe ko uyu munsi aribwo ekipe ya, ya. Mm. E, ya, ya, ya Manchester United iza kwerekana munyezamatin dbravaka nkinizanye kuva muri nyokaso